amaso ntabubasha bidufite. Bani bo mugisha dukomeze gukurikirana ijambo ry'Imana, turabakunda cyane. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane bene data. Yesu ahabwa icyubahiro cyane. Dushima Imana kubw'uyu munsi mwiza, umunsi udasanzwe, umunsi w'umugisha Uwiteka yaturemeyemo kugira ngo twongere tunezerwe, umunsi Uwiteka yaduhaye kugira ngo twongere duhumeke umwuka w'abazima. Ntabwo biba bitangaje, hari benshi turyama kimwe ariko ntitubyuke kimwe, byose ni ubuntu bw'Imana. Haleluya. Hari bamwe baryama bagasanga bakabyuka batakiriho, cyangwa se abandi bakaryama bakabyuka barwaye indwara zitandukanye z'ibyorezo, indwara zitandukanye ziri hanze aha ngaha. Hakaba abandi baryama bakabyuka bagagaye batabasha kunyeganyeza ingingo zibagize z'umubiri. Ariko wowe kuba wabyutse ugasanga uri muzima, ugasanga uhumeka umwuka w'abazima, ukahaguruka bikemera, ugasanga ibyo watekereje n'ubu cyakomeje gahunda zawe, byose ni amashimwe aturuka ku Uwiteka. Ntacyo tuba twatanze, ahubwo ni ubuntu bw'Imana. Ntacyo tuba twatanze, ahubwo n'Imana iba yavuze ngo wongere ubeho. Si uko ibitero by'abadayimoni bitaba byahagurutse, si uko ingabo za Satani zitaba zahagurutse, haleluya, ahubwo Imana iba yakubambiye amahema, ikakurinda, ikakurwanirira, ikavuga ngo ngera ubeho. Imana ihabwe icyubahiro. Si uko impanuka zitaba zabaye nyinshi mu muhanda, ariko Imana ishimwe ko itubera amaso, ishimwe ko igihagaze ku buzima bwawe, Imana ishimwe ko igihagaze ku bana bawe, ihagaze ku mutware. Imana ishimwe nubwo tugenda duhura n'imiraba itandukanye, ariko Imana ishimwe ko ari Imana muri byose. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Iki gitondo ndanezerewe, kandi kino gitondo mpawe umugisha wo kongera kuboneka imbere yanyu tuganira ijambo ry'Imana. Ni ubuntu budasanzwe, kandi ni ubuntu bugeretse ku bundi. Si ibintu byo gukinisha, kubera ko guhabwa opportunity cyangwa amahirwe yo kuvuga ijambo ry'Imana ni ibintu by'agaciro, kubera ko nasanze ahangaha niho tujya dukora, niho tujya dushora, aha niho haba igishoro kitajya gihomba, kuvugira Uwiteka. Imana yacu ntihabwa icyubahiro cyane. Dusome ijambo ry'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana riri muri Esiteri. Tugiye gusoma igitabo cya Esiteri, ibice 4, umurongo wa 14 kugeza ku 17. Tugiye kuvuga hejuru y'isengesho, tugiye kuvuga hejuru yo gusenga, kubera ko gusenga mbonye gukora imirimo ikomeye cyane mu buzima bwacu. Gusenga mbonye guhindura amateka. Gusenga mbonye gukuraho imiraba. Gusenga mbonye kugeza umuntu aho atabasha kugera. Haleluya. Tugiye kuvuga imbaraga ziri mu isengesho, imbaraga ziri mu gusenga. Nufata umwanya wo gusenga ukavuga ngo ngiye kujya imbere y'Imana, ukabitekerezaho, ukabigambirira, kandi ukaba uhagurutse ufite ibyo ugiye kubwira Imana, waba ugiye gushima, waba ufite ibyifuzo, ndagira ngo ubwire ngo gusenga ni intwaro idapfa gukoreshwa n'umuntu uwo ari we wese. Gusenga ni intwaro igihinguranya ikagera kure cyane. Muri ibyo yaravuze ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga ngo ntabwo azagira ubwoba, ngo ahubwo azafashwa no gusenga. Haleluya. Kandi muri ibyo yaravuga ngo kandi ntitwibagirwe yuko iyo dusenze, gusenga kwacu kugera imbere y'Imana. Imana ishima ko tujye dusenga Imana yumva. Twari kuzacika intege, twari kuzicuza, cyangwa twari kuzababara iyo tuza kuba dusenga Imana itumva. Iyo tuza kuba dusenga Imana imeze nka za mana
abantu bajya banika hanze ngo izuba ryatse ubundi ngo imvura yagwa bakinjiza mu nzu. Twari kuzicuza cyane iyo tuza kuba twarayobotse Imana itajya ibasha kumva gusenga kwacu. Ariko Imana ishimwe yuko iyo umuntu agambiriye gusenga, Imana iba yamaze kumenya icyo ukeneye kandi igasubiza gusenga kwawe. Haleluya. Mvuga imbaraga zo gusenga, nawe uri umugabo wo kubihamya, nanjye nkaba umugabo wo kubihamya yuko gusenga kwacu kugira umumaro ndetse mwinshi. Gusenga kwacu tubonye kutubeshejeho. Haleluya. Ngiye kuvuga kuri aba bagabo, ngiye kuvuga kuri Esther, mvuga kuri Mordecai na Haman. Haleluya. Ibihe bikomeye byabagezeho ngo ariko bafata ibihe byo gusenga. Ibihe bidasanzwe byabagezeho ngo ariko bafata ibihe byo gusenga kubera ko basobanukiwe yuko hari Imana ijya yumva gusenga kwabo. Basobanukiwe yuko hari Imana ijya ihindura ibyanze guhinduka. Basobanukiwe yuko hari Imana ijya isenya imigambi yose. Gusenga rero, yo wasenze isengesho nicyo kintu nabonye ujya wohereza ukagituma. Isengesho burya tujya turituma, ukaribwira ngo wasengesho, ugasenga ngo ndagutumye ku murwayi urwariye mu bitaro runaka, urwaye ino ndwara umukize. Haleluya. Ukabwira Imana ngo Mana ni wowe ubasha gukiza, ni wowe uvura. Imana igakiza wa muntu aho yari aryamye. Isengesho ryo rigira amaguru yihuta cyane. Isengesho ryo ryihuta kurusha ibindi bintu byose mwibwira ko byihuta muri iyi si. Kandi isengesho ujya uritumaho wicaye aho wari wicaye utahagurutse, ukavuga ngo wasengesho ndasenze kugira ngo imigambi yose itari y'Imana iburizwemo ikaburizwamo. Haleluya. Haleluya. Gusenga, reka nongere mbakumbuze gusenga. Nimba waracitse intege ukavuga ngo ncitse intege kubera ibibazo urimo guhura nabyo, ibibazo byikugotesha, ibibazo byituma biba obstacle, byikubera urukuta, ibibazo byihorere aho kwinjira mu mbaraga z'amasengesho. Amena. Kuko ibihe byo gusenga, iyo uje mu bihe byo gusenga ujya uhindura ibyanze guhinduka. Iyo uri mu bihe byo gusenga, imigambi yari yafashwe igikurwaho. Haleluya. Abantu bakanyuranya indimi kandi byari bicaye bagahuza, bakavuga ngo kanaka tugiye kumugenza gutya, tuzahaguruka gutya, tuzavuga gutya, tuzabigenza gutya. Wamara hanyuma ukajya mu cyumba cy'amasengesho, amasengesho agahindura imvugo. Amasengesho ahindura imvugo z'abagabo bakomeye, amasengesho ahindura imvugo z'abagore, amasengesho ahindura inama, agakubita ibikuta, agasenya. Amasengesho ahinduranya. Haleluya. Isengesho nshuti yanjye, reka tungure tuvuga ku mbaraga z'amasengesho. Ibice 4 ku murongo, reka dusome ku murongo wa 12 rero dusoma. Haravuga ngo nuko babwira Mordecai ubutumwa bwa Esther. Mordecai we arabatuma asubiza Esther ati, we kwibwira yuko ari wowe wenyine uzakira mu Bayuda bose, kuko uri mu nzu y'umwami, kuko ni wicecekera rwose muri iki gihe. Nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi, ariko wowe n'ab'inzu ya so bazarimbuka. Aharaho icyatwimitse ngo umwamikazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa nk'iki. Haleluya. Reka tube tugarukiye aho ngaho. Yesu ashimwe. Izi nkuru turazizi, ni inkuru za Esteri, ni inkuru z'Abayuda ubwo bari mu gihugu cy'ubunyage, ubwo bari baratwawe. Ari n'amateka maremare kandi twese tuzi. Ariko igihe kimwe kiragera, umunsi umwe uragera, umugabo witwaga Hamani yari umugabo wakundaga icyubahiro, yari umugabo wari ukomeye muri icyo gihe cye. Uko anyuze ku irembo, abazamu cyangwa se abantu barindaga irembo bakamupfukamira, uko hanyuze bakamupfukamira, uko hanyuze bakamupfukamira. Ariko umuntu witwaga Mordecai yari umuyuda wubaha Imana, yari umuyuda ufite amasengesho muri we, yari umuyuda uzi kubaka igicaniro cy'amasengesho ntapfukame, kuko yari yarasobanukiwe yuko Imana ari imwe, Imana Data, Imana ya Israheli
Imana yumva gusenga kwacu, Imana Elishadai, Imana Adonai, ariyo Mana ikwiriye gupfukamirwa. Hanyuma we ngo ntamupfukamire, akamwubaha ariko ntamupfukamire. Haleluya. Ngo Hamani ngo bimutera kubabara mu mutima we, ngo abyibazaho. Aravuga ngo ariko kubera kuriya Muyuda atamfukamira. Ngo umunsi umwe yicarana n'umugore wiwe n'inshuti ziwe z'abanyacubahiro, arabwira ngo ndatonye ku mwami, mfite icubahiro gikomeye, ndavuga rikijana, ariko ikintu kimbabaza ni kimwe, nuko hari Umuyuda umwe kw'irembo arandembeje, ntabwo ajya mpfukamira. Haleluya. Ntabwo apfukamira. Umwami ngo bamugira inama, umugore we n'abashuti be ngo bamugira inama, baramubwira ati uwo Muyuda umwe nimba umwami akumva, kubera ko uva ku Muyuda umwe yaguhangayikisha, uwo ngo uzamusaba umwami. Noneho ngo umunsi umwe ngo Hamani ngo ajya imbere y'umwami, aramubwira ati muri iki gihugu hariho ubwoko bwatatanye mu bihugu bitandukanye, kandi ubwo bwoko bugira amabwiriza yabwo cyangwa amategeko yabwo, nta muntu ubasha kuyavuguruza. Mu bigaragara ntacyo bamariye igihugu, ntacyo bamariye umwami. Yagiye abwira umwami amagambo afatika. Burya hariho abantu bazi kuvuga amagambo afatika, umuntu akaba yakwicara imbere ya mugenzi we, imbere y'umuntu ukomeye cyangwa imbere y'umuntu akakugiriye umumaro, akavuga amagambo meza, amagambo aryoshye ariko yica, amagambo yo kugusenya cyangwa amagambo yo kugukubita hasi. Ngo aramubwira ngo ubu bwoko ntacyo bumariye kino gihugu, ndetse n'itegeko ry'umwami ntibaryumvira, ntacyo bamaze. Rero tanga itegeko, ndetse ndashyiriramo amafaranga menshi mu bubiko cyangwa mu kigega cy'umwami, ariko abo bantu bicwe, barimburwe, bakurweho yuko ntacyo bakora. Abo Bayuda bose bari mu gihugu bari bagiye kwicwa kubera Moridekayi udapfukamira umwami. Haleluya. Ariko nkunda imigambi y'abantu ko atari imigambi y'Imana. Imigambi y'abantu siyo migambi y'Imana. Abantu baravuga ngo uriya zapfa, ariko Imana ikavuga ngo bayeho. Nkunda imigambi y'abantu yuko abantu uko bakubona uyu munsi siko Imana ikubona. Haleluya. Mureke rero dukomere ku Mana, kuko Imana uko itubona gutandukanye nuko abantu batubona. Abantu batubona tutarabo kubaho, Imana ikatubona turabo kubaho. Haleluya. Abantu batubona turabo bapfuye, ariko Imana ikabona turabanyembaraga. Abantu batubona ko ntacyo tumaze, Imana ikabona turi abanyamumaro. Abantu batubona yuko dupfuye tutazabaho, Imana ikabona ko dushoboye kandi turi abanyamaboko. Haleluya. Uhumura, we gukangwa n'ibyo abantu barimo kukubonamo uyu munsi, kuko ibyo abantu bakubonamo sibyo Imana ikubonamo. Haleluya. Amazina abantu barimo kukwita uyu munsi siyo amazina Imana irimo kukwita. Haleluya. Abantu barakwita ko ugiye uri nyakwigendera, ariko Imana iravuga ngo uruhiriwe. Haleluya. Imana ishimwe ko amazina y'abantu atandukanye n'ay'Imana. Imana ishimwe cyane, kandi Imana ihabwa icubahiro. Inama rero ya Hamani iremerwa. Umwami ngo yiyambura impeta, ngo ayitera ku magambo Hamani yaravuze. Aravuga ngo nimwandike inzandiko muzitatanye mu gihugu cyose, muvuge ngo Abayuda bishwe. Imana ishimwe. Ariko Imana ishimwe yuko inama yamaze kuzura, Imana igiye itatanye. Komera ku mavi, komera mu masengesho, hagarara wemye uvuge ngo kuko umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara. Abantu bakwita ku byo barimo kuvuga, urusaku ni rwinshi, ibiguhagurukiye ni byinshi, amajoro bakurarira ni menshi, abantu bavuga ko ntacyo umaze ni benshi, ariko Imana nyir'ijuru n'isi, Imana ya Isaka na Aburahamu, Imana ya Yakobo, Imana dusenga amanywa na nijoro, haleluya, izi ibyo yibwira kukugirira ni byiza si bibi. Imana izi ibyo yibwira ku buzima bwawe, Imana izi ibyo irimo kukurebaho. Imana igufitiye plani nziza, igufitiye umugambi mwiza, wowe n'urugo rwawe, wowe n'abana bawe, mu kazi kawe, mu mirimo ukorera buri munsi. Nubwo amarembo y'ikuzimu yazukuka, nubwo abarozi bahaguruka, nubwo abacwezi bahaguruka, nubwo abadayimoni bahaguruka, nubwo Satani yahaguruka n'ingabo ze, haleluya, Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Ntabwo inama zabo zizahama, ntabwo imigambi bafite kuri wowe izakomera, oya, izateshwa agaciro. Niba wasengaga rimwe, ongera iminsi yo gusenga.
mureke twongere dusenge kuko ni igihe cyo gusenga. Amasengesho y'iminsi 3 niyo yakijije abayuda. Amasengesho y'iminsi 3 niyo yatumye Esther ahara cyangwa se yirengagiza itegeko ry'umwami bituma aje imbere y'umwami. Amasengesho y'iminsi 3 y'abayuda niyo yatumye umwami Asuwerusi abaza Esther ngurifuza iki, kandi ntabwo cyari igihe cyo kuza imbere ye. Ariko kubw'amasengesho ngo umwamikazi ngo yambara neza ngo azi imbere y'umwami, ngo umwami akimubona amutonaho. Ntabwo yamutoneshejweho n'inyama n'amaraso, yamutoneshejweho kubw'amasengesho. Amasengesho bari bamenaguye imigambi yose ya Hamani, bari bamenaguye imigambi yose y'abanzi babo, bari bafashe mpiri ibitekerezwa mu mitima, bari bafashe mpiri inama zose batekereje. Haleluya! Umwami kazaserutse imbere y'umwami amutonaho. Isengesho rigere guserukira nshuti yanjye. Amen, amen. Isengesho rigere kujya imbere rikaguserukira, rikakuvugira, rikakuburanira. Haleluya! Rikica imigambi y'umwanzi, rikica imigambi y'incakura. Ibisengesho rigere guserukira rikavuga ngo nta wundi mwiza uretse wowe gusa. Haleluya! Isengesho. Haleluya! Haleluya! Isengesho rijya riseruka umwanzi wawe yakubona akagutinya. Isengesho rijya kujya imbere umwanzi wawe yakugira akavuga ngo burya twari tugufitiye umugambi, twari dufite kuzaza kugutera. Ujye umenya imigambi y'abanzi kubera isengesho. Ntabwo uzamenya imigambi y'abanzi kubera imiryango ikomeye ubamo. Ntabwo uzamenya imigambi y'abanzi kubera amafaranga ufite. Ntabwo uzamenya imigambi ya Satani kubera ko ufite amashuri menshi. Ahubwo ikizakumenyesha imigambi y'umwanzi, ikizakumenyesha uko abanzi bahagurutse, ikizakumenyesha inama bibagiye mu mirimo yawe, nuko uzaba wahagaze ku isengesho, nuko uzaba wapfukamye. Haguruka wongere usenge, ambara imbaraga wongere usenge, wongere upfuka musengera abana, wongere upfuka musengera urugo rwawe, wongere upfuka musengera business yawe, wongere upfuka musengera imirimo ukora buri munsi, wongere upfuka musenge, usenye imigambi y'abarozi, usenye imigambi ya Satani, usenye imigambi y'abadayimoni, usenye. Imana iri mu ijuru izuva gusenga kwawe. Haleluya! Umutima ufite agahinda iyo usenze ukajya imbere y'amaso y'Imana, Imana ijya kumara amarira, Imana ijya kumara agahinda, Imana ijya kumara ijya ibitwe ngo ugaseka. Amasengesho aguhindura uko utaruri, akaguha itoto, abantu bakakwibeshaho. Amasengesho, iyi ntwaro yitwa amasengesho, ujye uyituma ikajya mu nama utahamagawemo, ikicara ikumva inama. Haleluya! Ndibuka umugaragu w'Imana Elisa ngo yakubera amasengesho kuko yakundaga gusenga, ngo yamenyaga inama zivugirwa mu murere, yamenyaga inama zakorewe ibwami. Mwami w'icyo gihe yabaga yakoranye n'ingabo ze zikavuga ngo tuzanyura ibunaka dutere umwami wa kiriya gihugu. Ngo umwami akabimenya, Elisa akabimenya, ngo akabituma ku mwami, ngo akamubwira ngo ntuzanyure ibunaka kuko bazahagutegera. Hariyo inama yakozwe. Haleluya! Inama yakozwe bazagutega, ntukahanyure. Si rimwe si kabiri Elisa yakijije umwami. Ngo hanyuma ngo umwami w'icyo gihugu ngo yicarane n'ingabo ze, ngo aravuga ngo rinde muri twebwe, ngo ujya uhaguruka tumaze gukora inama, ngo akajya kuzivuga. Ngo baravuga ngo hoya databuja, nta muntu uhaguruka muri twebwe kujya kuvuga inama twakoze, ahubwo muri kiriya gihugu harimo umunyamasengesho, muri kiriya gihugu harimo umuhanuzi, muri kiriya gihugu harimo umugabo umenya ibyavuzwe tutari kumwe nawe. Ngo umwami aravuga ngo mujye kumumfatira, ngo bohereza amagare, bohereza ingabo, bohereza amafarashi kujya gufata Elisa. Haleluya! Ngo Gehazi asohotse hanze mu rukerera abwira umwami ngo asubira mu nzu arirukanka, ngo abwira Elisa ngo turapfuye turashize, hanze hariho amagare n'amafarashi bije kugufata, hanze turapfuye turajya hehe. Ngo Elisa arasenga aravuga ngo Mana humbura amaso y'umugaragu wanjye arebe ingabo zitugose. Imana ishimwe kubwo amasengesho, Imana ijya yohereza ingabo zikatugota, abarozi bakaza ku mazu yacu bakazenguruka bakayabura, kandi bayagezeho ntibayabone kubera amasengesho.
Haleluya. Ngo arangije Elisa arasenga, ngo aravuga ngo Mana, ngo huma amaso y'izi ngabo kugira ngo ziyobore. Amaso yabo arahuma, ngo Elisa arasohoka hanze, ngo arabwira ngo murashaka nde? Baravuga ngo turashaka Elisa. Arabwira ngo nimuze njye kubereka kuko saha ngahari. Haleluya. Ngo Elisa arabashorera bose ngo abashira umwami, ngo arabwira ngo dore abangaba bano nibo bahora bakugira inama mbi, ariko batekera ubagaburire barye bamwe ubarekure basubire bajya gufata ingabo zabo. Nshuti yanjye, nanimba kukubwira imbaraga z'amasengesho. Nimba warakinishaga ongera uyafate uyakomeze, ongera upfukame, ongera ibihe byo gusenga, ongera upfukame, ongera ibihe byo gusenga, ongera upfukame, uhamagara Imana irakumva, ongera upfukame, usengera ikintu cyose kitagenda. Mwanya kujya kuvuza induru hanze, hagarara ku masengesho, uzamenagura ikintu cyose. Nawe uri umugabo wo kubihamya ko hari ibyo masengesho yahinduye na n'ubu biracyahindura. Komera ushikame rero, we gucika intege. Umwami ni muzima kandi arashoboye. Imana ibaha umugisha. Reka dusenge. Mwami Imana yacu, oh haleluya, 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 haleluya. Ndagushimiye kuri Imana ishoboye byose, ndagushimiye kuri Imana ikomeye, ndagushimiye kuri Imana itwumva iyo dusenze. Iyo dusenze uratwumva, iyo tuvuze uratwumva, ndetse tukigambirira mu mutima uratwumva. Ndagushimiye kubw'aka kanya keza. Reba abantu bahagaze ku gicaniro, reba abantu bahagaze mu mbaraga z'amasengesho, reba abantu bahagaze ku musozi barindira icyo Imana ivugana nabo. Genderera ubwoko bwawe Mwami, babasengera uburwayi, babasengera bizinesi, babasengera ibyo bakora ku manywa na nijoro. Vugana n'imitima yabo, bagire neza ubaruhure, bagire neza ubagenderere, bagire neza ubasange. Yuko iyo dusenze uratwumva. Mwami wanje, ndasengera umuntu wese urimo kugushaka kandi agushaka n'umwete, agushaka afite kwizera. Bagire neza kandi ubagurira imbago, bagire neza kandi ubanezeze, kuko mu gusenga umuntu agiye yagurirwa imbago. Yabesi yarasenze umuhindurira ubuzima, Hana yarasenze umuhindurira ubuzima. Mwami, dufite abantu benshi Yabesi yarasenze. Mwami wanje, ugenderera urugo rw'amezi 3 gusa. Gw'izina rya Yesu natwe duhagaze mu mbaraga z'amasengesho, turakurindire kandi turakwizeye kuko utajya ukoza isoni. Izina ryawe rihabwa icyubahiro, izina ryawe ricirwe hejuru mu izina rya Yesu. Amen.